Noneho dore ko twajyaga tuvuga Arsenal itwaye igikombe pe. Yaba aho yaba yitwaye igikombe ari amahirwe City yayihaye, nitagitwara rwose. Nayo naravuze ko umufana wa Arsenal uzajya unyicara imbere, tuzajya tuganira. Yego nyine Chelsea turi ahantu habi, ariko umufana wa Arsenal si uwo kwicarana n'uwa Chelsea, kuko twebwe ibyo baharanira twe twabigezeho, nubwo nyine wenda turi gutakara. Ariko ikiriho, umufana wa Arsenal twagakwiye kuzajya twicarana ari uko yatwaye igikombe. Rero rwose iri joro Man City yarayibahaye amahirwe, namwe nimwirangaraho gatoya gitogo, igikombe muzahita mugiheba pe. Kandi nta mufana wa Arsenal tuzaba twicarana ngo avuge ngo ikipe ye ngo irakomeye, ngo irakomeye, ngo irakomeye, ntarabona itwara igikombe. Ngewe nimba mu myaka maze cyangwa mu myaka abafana bamaze, abenshi ni urubyiruko, bamaze batarabona Arsenal itwara igikombe. Ngewe nidatwara igikombe, kubona amahirwe City yayihaye, mfite inshuti yanjye ifana Arsenal, ntabwo nzongera gusangira nayo.